twagiye muri murera ariko bwa pere ubutumwa kazungu yabutanze ndongera mbibutse ngo sinshaka kumva ngo twavuyemo kigabo kigabo sibyo byandikwa he yuvuyemo buvuyemo nyine yavuze ngo bagiye mu matsinda naba niyo mpamvu uyu munsi KCCA yagiye mu matsinda ya Champions League na Confederation niyo mpamvu Vipers yagiye mu matsinda ikuyemo Mazembe wayo 0-0 Kampala 0-0 Lubumbashi bajya kuri penalty KCC na Vipers jugunya TP Mazembe ari imbere y'abafana baye igikuramo abafana buzuye kamarondo yuzuye niyo mpamvu ubusa kubusa ni result nziza kuko uko tuyitambi ariko ukiza nta muntu ubufite amahirwe mwese 0-0 mu Misiri aperejya muri penalty kimwe kimwe bibiri bibiri bitatu bitatu aperejya mu matsinda wambwira gute ngo ibyo biragoye nudatsinda ukanganye uracyafite amahirwe yo kujya mu matsinda hiti wakomeza ubwo ndiyo nayimvuze ngo ntisijako ko dusubira muri bya Berikani ngo habuzeho gatoya saa 11 wa Beringo yari yagerageje kanyuza rogeze ino match kuri radio DC saa 11 yambwiye ko ngo ari kwiga materime mashya menshi cyane y'icyarabu kuko ragagishiramo igitego twahise tuvuga ngo niyo bakishyura turajya mu matsinda ibyo byo nashaka ko match yarabaye 0-0 ari ahantu hagaze yarabaye 0-0 kiga niyo mpamvu nshaka kugira ngo abantu banga 0-0 ariko ugise inyanga mwese mu mfite amahirwe niyo mpamvu wa Perigiye igiye mu Misiri ifite amahirwe ni nama nabwira ngo 2012 igihe cyaba Papi Fati nabwo yari 0-0 Kigali apere sa kunganya ibitego itsindwa bitatu bibiri ngo yagize amahirwe makeya oya mu mupira w'amaguru ibyo ntibibaho icyandikwa ni mu matsinda hari ikindi kintu ntongiyeho niba Super League bavuga ko umwaka utanga bazongera amakipe sibyo icyo gihe se apere sagiye mu matsinda amanota aba ufite nayo kuburyo bagutekereza kuri Super League twagiye tubari inyuma abasore ba EPR tubari inyuma Courage gusa piramide mugende muzi ko muri underdog ya mu kibuga cyane nibyo rwose muze gushyira mu bwenge n'ubushobozi ntimuze guhimbarwa ngo wagire ubashuka ngo mugiye ngo kwataka ngo mugiye kwirekura irabarusha karite irabarusha aya marushanwa kubera ko yageze finali ya Confederation ubwo atari Champions League bisaba gukinira ku mibare iyi match ni imibare ibyo bintu ntabwo tsiri froja biyobewe ugendera ku mibare arabizi ibyo ni umukuru musaza yaragije yarabishoboye namenye ibintu bisaba kuza ku mibare anta abakinnyi b'abarundi umwe ku wundi hari aho bahuriye n'abakameroni bambe umwe ntibibuze se biganiro ibyo uyu munsi tuzabigarukaho ku munsi w'ejo match iraba saa 11 murayikurikira hano icya kabiri Rayon Sports nayo ifite urugamba ku munsi w'ejo Yusefu mwaramubonye ko yakoze imyitozo Mugadam Id Abakar Mugadam ubwanwa yabushyizemo tentire mwarabibonye n'umusatsi ngo ariteguye cyane nawe ku munsi w'ejo ameze neza Adolphe wakoze save yagaruye Rayon Sports mu mukino ubanza yaragarutse ari kuri imyitozo amakuru namenye abo bakinnyi bose ngo bameze neza ntago bagaruye ntabwo bagaruye byayo n'iby'inshinge cyangwa se ngo kubagarura huti huti sibyo Rayon Sports ikintu gisigaye ni akazi ko mu kibuga ku munsi w'ejo ubu ndategereza ko bagakwiye kuba banarangije imyitozo hari barakora saa cyenda kuri Kigali Pele nta myitozo iri mu gitondo ni saa cyenda noneho ikipe yari hirari gakina igakora saa 12 irakora saa cyenda amakuru yandi meza nuko abakinnyi bose bari mu mwiherero Oasis bakinnyi bose hatavuyemo numwe na Haji hatavuyemo numwe na Haji ariko Haji amahirwe menshi nuko Haji ashaka kujya muri tribune ku munsi w'ejo ntagihindutse kuri Rayon Sports rero amakuru ahari nuko umwuka ari mwiza muri rusange kereka tuno tuntu twari twabaye two hanze cyo gukora ntago twagira ingaruka mu kibuga kubera ko abakinnyi bose barahari Kazungu yarabikomojeho Adolphe ni uzakina ariko se kubwo Adolphe ni uzakina yarakize ameze neza hanyuma defense ni yayindi badufashe kuri YouTube channel no kuri TV 10 bashyiraho probable lineup ishoboka dushingiye ku myitozo yakozwe Mediane ni yayindi hagati mu murizo ariyo Kazungu yampaye Itimana dufashe nanjye nabonaga umuntu yohereje ntazongera gufata image imeze gutya rwose mpfa kandi aya mashusho ya Itimana ndabona ariko witwa Mugadam Abakar Ed Mugadam ndamukeneye ejo Mugadam azasimbura
iyi ni ishoboka ya mbere kazo yitubwire ubwini ya kazungu nye mfite yanjye yego umuzamuko atagaragara neza na Adolf ariko na Adolf yego nuko hariho titre iyi title yego amahirwe menshi numvise Ichi pari kwa ya ba Adolf ya Kizimana mnizamu Nuko mbona majariwa ya kabari mmoso Rashida Riburjo Kwa ya hari ya bari yungi Hacho Hariko indi mnyanya ndabona risao Ubwo bashire mia kabiri Oya reki ingi tuwaze tuivu Tuvuge kuri ingi isha Adolf ya mnizamu mitima narugu watu bia imurakse Seru mogo iburjo Yuma yo sena chini nwai Naganiju mmoso Usa makuru na menye umyitozo ava mu myitozo nuko ganijuru ari hasi cyane ariko kubera ko wenda umutoza azadefanda ashira amagano kandi akeneye kwataka oya umutoza ari usukora sabwa duro ntabwo asabwe batandukanye na fa 0 0 erigio duro umutoza ari usukora sabwa duro umutoza ari usukora sabwa duro ya kimwe kimwe wasiri urumva yitima afite mahirwa abiri azakina ko ntabwo mpamvu prefera duro Rayon Sport irasabwa kwataka 40-60 ka defanda iriya kipe ni bomba homboka ira kipe nizaza ishaka gutsinda kuko ira kipe nisabwa duro ira kipe zirekura cyane kwari kumwe hitima bishyura igitego rabibonye ko bakinye kiraba kigutese ku munota 88 na bakaji defend no bwo ngo giha amahoro Rayon Sport ni kimwe nuko wa wataka niba kwishyura nta kibazo ariko mbere ya byose ubanze wataka ko no bwo ngo defend kipe ira kwihorera igice cya mbere murangiye 0-0 igice cya kabiri mu kine ariko bashobora gutsinda igitego aburi minota 10 ugasigara wifuza kwataka bitagishoboka Iyi rinye y'inyuma ngiye nta kintu waye kuri ganijuru umutoza aze kureba ubwo ni ubizi kuko mu myitozo makuru nyemva na mu myitozo nuko ganijuru ari hasi cyane biranajyana ikanajyana na ya match yakinye ubushize iriya kipe ni wikiniraho cyane hako bashyizemo bugingo barabizi ko tazi gukina baro zo mu mugongo kuba rekoresha gusatira niyo navugaga giye kubwangira ikinisha bugingo rero ikeneye gusatira kuburyo numara gutsinda ibitego bitatu wera ni gutangira ku defend etima uzima mu ngewe ahantu ndi ariko ikipe nuyiha mahirwe ko ngo 0-0 nakomeza nta kibazo ugatuma hari icyizere gura wati uzi position yange ukomeza nyenyine buhoro buhoro usangiye hagaze se aha ni hagaze twarebye match twarayirebe n'amaso abiri Rayon Sport ifite abakinnyi bakora difference bake cyane par rapport y'iri ekipe ndaguha impamvu rinye imbere ya Rayon Sport usibye umuntu bita Ujera nta wundi muntu wakora difference e contre umudefanseri e contre abadefanseri babiri umuntu bita Esena arasanzwe cyane ni baro zo mu kirere na pressing no ku defense uyu muntu bita Bari ku kirenge arasanzwe nta dribble agira ni mwiza ku kirenge arakenaze gukina n'abandi ariko ntabwo yakweremena iri ya kipe nuza muri Mediane Rayon Sport umuntu wakora difference ni nde ushaka gukora difference uteze ikibazo tegera mikoro ni izina bita Ruvumbo ni kimenyemenye Ruvumbo yavuye muri Rayon Sport itigwa abandi bose bazi gukina nka ekipe iri kumwe ariko nta numwe wakora difference usibye Ruvumbo Ruvumbo yatanga assist Ruvumbo yatsinda nuza muri linear defenseur ya Rayon Sport twabonye rwatubye Abdul atera squata ishuro ngizigira nko kuresha to twabonye ganijuru bakina baroze mu mugongo nkenye ariko none ufatira ya ekipe iri ya ekipe ifite numero 10 bita bibamwita ngo ni mufupi sana mufupi itwa ngo ni Bin Laden ndumva ari Laden ibintu nk'ibyo ngibyo bafite nimero 7 menere wabo manu yakinnye muri match yakinnye banako mu na kaginiria iyo muri Kenya Kakamega yatanzemo assist ebyiri nubwo umutoza avuze ngo neshatu tsinda igitego yatanzemo assist ebyiri bafite igitipe cy'ikigosho kizi gukina bafite nimero 12 wabo mwataka w'umupivo watsinze n'igitego muhanga cyane uzi gukina Mediane barakina Rayon Sport ntago ijye gukina n'umuntu irusha abakinnyi baweza cyane nubwo mu yandi magambo Rayon Sport itsinda kubera ko bakina nka ekipe birasaba iki barasabwa kudefanda ku bubi n'ubwiza 40 yonyine ukabwira Ruvumbo nari nyembere ukabwira ngo nti muri bane mwirwaneho natwe uko tungana hano inyuma batandatu turasabwa kuza gukina tutarenga uriya murongo muenderere kidogo kubera iyi mpamvu iyi kipe muri diskuru umutoza baha nabo ubwabo mu mitima yabo barabizi neza ko bamaze kuvamo kugera kuri uyu munota y'ikipe yamaze kuvamo kugera kuri uyu munota Rayon Sport yari qualifiye match itaratangira kugera ku munota wa mbere match itangiye Rayon Sport ifite itike kugera ku munota wa kabiri wa gatatu wa kane ku wa 45 Rayon Sport itarinjizwa Rayon Sport yari qualifiye iri mu matsinda kuza ukagera ku wa 70 bikiri 0-0 Rayon Sport yari qualifiye muenderere gato ya Rayon Sport ikinjizwa igitego ukirekura ngo ugiye kugira ngo ugiye gufungura
bira bitangiye kuba ibindi bindi ikipe rero irasabwa gufungura yo nitegeko kigomba kuvuga ngo homba homboka turye bitatu turye bine twe tugomba gufunga kazungu position yawe ni iyi uburyo umutoza gakwiye gukora approach kuri iyi match umutoza wariyo cyane cyane kuko ni ikipe tureba Man City kugira ngo twari bikombe ntige defend turabizi neza ni nayo mpamvu Trent Alexander Arnold nabane ntavuga nabakini beza twese twemera ntago azi kudefenda ariko ni Pep nyine ni Pep nta kibazo ndabwiye ikipe mu maraso ye abatoza babiri bose barataka kandi twemera ko bakomeye kwisi ntago uyu munsi kwavuga ngo Diego Simeone ni umutoza mwiza kubera kudefenda aratsindwa uyu munsi rero siko n'ikipe ikomeye ejo zabikini imbere y'abafana bayo stade yuzuye komeruka mukanya bambwira ngo harasiga amatike magana magana stade irarara yuzuye uyu munsi byari magana gusa asigaye ntabwo ari amatike igihumbi Rayon Sport iri imbere y'abafana bayo buzuye Rayon Sport ikina n'ikipe yabonye irakipe yatweretse ko ni nziza igitangira igice cya mbere ni nziza itangira igice cya kabiri ahandi ikipe iragenda ikagasubira hasi Rayon Sport irasaba kwataka niyo mpamvu navuze ngo si iki gutekereza ibyo kudefanda kudefanda n'ibyari nako kunganya n'ibyari kunganya n'igihe uvuga ati nakubise amafoto ikipe na yatatse biranga nisanze nganyije ariko iriya kipe ko twayibonye ishatse igitego mu gihe waregejemo gake yakibona niyo mpamvu nashyigikiye ngo 0-0 rero yakomeza iyo ushaka 0-0 ese muri ku Rwanda rukugwamo na Libya 2018 muri cyane tubura kalifikasiyo ya kimwe cya kane tuza aragera defana ngo rwani ubona zero ngo rurakomeza yari cyagiye Antoine Hey igitego cy'umunota n'ubwo iriya kipe wibeshika kubona ahubwo bwo ku defanda uyihaye imbaraga kandi dafite abo bakinnyi babo mbarwa babarega ku ntoki kubafata birashoboka ugakina nayo ariko mbere ya byose ni Lyon Sport gukina abakinnyi basatira bashaka igitego niyo mpamvu yo kubwange nshaka bugingo na Serumogo bagerayo ogera arimo kwirukankana na Serumogo bare niba ari 11 cyangwa se mugadamu n'urugero ni babane n'ubundi batanga akazi cyane cyangwa se manu ubundi tumukuriyemo iki ko match ibanza yari yakinye neza ariko yakinye mu buryo bwo kudefana nyine ah iyi ni imwe yeyo mu myitozo n'uburyo bumwe iyo mu myitozo njyewe manu iyi ni uburyo bumwe iyi ni imwe muzivugwa ariko njye nshingiye ku myitozo iri gukora n'umutoza mwibuka ko aramukunda cyane muri babandi 11 munibuke ngo mu byo tuvuga ngo ganisha urubara baramurembeje yari wenyine ese wakongerwa kina kuriya ushaka gukomeza biri umutoza abikoze kubera ko ikipe atayize akeneye kuyiga siko wasiri akeneye kumenya ikipe gukina kuko no muri interview no muri umutoza wa Rayon Sport nta kinisha abade mediateri bane ntajya bakoresha yaravuze ati kanyinisha bane mbanze nyige noneho retour sinzongera gukora biriya nzakina uko yisanzwe ikina ukwiki isanzwe kino n'ikindi kane gatatu gatatu kubera ko izasatira cyane ishaka ibitego umutoza arabizi ko yibeshye kuba ngo iyi kipe urayiha amahirwe yo kudefanda iri ya kipe ya gutsinda yaba ugize amahirwe ko uri imbere y'abafana bawe uradefanda uri mu rugo ubizi neza ko Rayon Sport ejo ni isatira cyane hari ahantu hamwe ndi kujyana na kazungu hitima hari ahantu hamwe ndi kujyana na kazungu Rayon Sport iyi sezo ijya gutangira hari ikibazo gikomeye cyane yari ifite balance y'ikipe yabo mu gihe bari gukina sisiteme ya kane gatatu gatatu yaburiraga he rero bari bafite umuntu witwa Majariwa udafite nimero witi ukoresha imbaraga nkize kugira ngo bakore n'umwanya waho Ruvumba atarimo arakora ikipe Rayon Sport yisangaga niba igiye gukoresha umuntu witwa Majariwa ari kumwe n'umuntu witwa Manu na Ruvumba Majariwa yisangaga ari wenyine agiye gukoresha imbaraga z'ijana na 80% kubera yuko haraho bigera Manu imbaraga ze zigasa n'izigabanutse imbere yabo gato hari Ruvumba ariko byibuze ubu umutekano Rayon Sport ifite arawufite uhagije umuntu witwa Kalisa Rashid aragumya kuba mwiza arakora akazi cyane ubwiza bwe erega ngiye cyangira ngo buraza kurayizinga baraza muze kuvuga gatiki ikipe ya ngira ngo muze kuvuga ya Rayon Sport ko muri kwibagirwa uburyo iri ikipe yabonye kwataka nta muntu byanze ariko ko muri kwibagirwa uko iri ikipe yabonye ukazi akuribuka ko Rayon Sport yari ifite umuwinga umwe mu kibuga wowe muwinga ariko iri tutojera we ziko atari kwa bwa mbere umutoza Rayon Sport akinisha mu kibuga batatu ariko se n'iyo akabwira ngo ko ariko icyo gihe yabakoresha rwose bagafata abo bintu babiri uko mbyumva baduha ikipe ya kabiri bashyiramo Proba Brian na ya kabiri iyo mugumere yabaye ya mbere nubundi Zerifane ntimuze kugira ngo araza kwemvanta uburyo bushya bw'imikinire bwe Zerifane se umutoza twabonye ukina football iri finyore iryoheye amaso
cyangwa se iri spectacular n'umutoza ukina Rezili Zerifan nge sinari ndi mu Rwanda akina na APR yitsinda bitatu kubusa ariko APR baramudomini possession baramudomini ariko ayitsinda kandi ayitsinda bitatu byinshi cyane ayitsinda bitatu ko n'ubusanzwe tuzi imikinire y'uyu mutoza tutari buze kumubwira ngo nubundi ngo araza kuremamo ngo Rashidi ngo Jera ngo Manu ibintu ngo bya possession ngo byo kwima ikipe umupira ko ibyo binatari buze kubirima kakanya ubundi Zerifani yaje kwikinira football ye aho nange nagarukira anta gatoya iyo idefanda nibyo ariko atari byo kubyahanya byo kujya kuzibira cyane cyane kiba kayitegereza kudefanda mwana no kuyitegereza haje kubwa wenda ngo araza kwisanga ngo ikubitire pressing hariya ayitegereze nigera mu kibuga cy'wenda abari batangira kuyipressa nabo n'imipira noneho abi yatanze consigne kuri baho jera nubundi kuje teratabisa biruke kwataka kandi ubusanzwe atataka irakipira kinika akina gute subundi dore kuri dore ni probable ya kabiri dore probable ya kabiri kazu akina niyo mu myitozo akina Jairi akina ubwo ni yayindi n'ubwo yabanjemo kuri match Zerifani akina kije kiri direct no kuvuga ngo umupira yawufasha ujya kubona ukabona bo bagendera imwe baratatse nyine cyane cyane anyuze mu mpande kwa Ojera umve turumva umuntu ukora counter attack zare n'umuntu ukora attack rapide yari ni Ojera nta wundi muntu n'umuntu umwe wenyine n'irima imwe yenyine icya kabiri warukomoje Rayon Sports ntago biba katake plus ngo uvuge ngo bakina kugira mu izamu ntibibaho ngo waragutegereza arakureka mu kibuga cyawe ntago usangaye ngwino nugera mu kibuga cye akayifata nawe impinduka hano ni Charles Bare kuri Manu wenyine kuri Manu honyine ariko byabinyereka ko ari kudefanda ushaka gutsinda ibitego byinshi ku bwanje ni Bare usatira kurusha mvuye kure umukinyo wo hagati wiyongera ku bandi bo hagati bivuze ngo urashaka bisi niyo tandukane oya ntagari bisi kazo kuri ngo kure na Chazibare bisi uvuze bisi umuntu abayumva ko ari za systeme za ba konte na ba murinyi aba buzura hagati bakaba benshi erega basiri buri hari abadefandira hagati kandi ikindi kintu ino kipe iraza gukina isa nkaho ari itari kuri pressure iraza gusa nkariyo yirekura iriya barajya ales ni ikipe kwitwa bango nibyo binjirijwe igitego mu rugo ariko nubundi baravuga bote nubundi match zose nta home nta mu rugo turi hanze hano turi hanze teka twirekure dukina umupira wo gutona gukina nabo ngo Rayon Sports ni igomba gutira attention nubwo abone igitego hanze ariko nubwo abone igitego hanze nta gushaka gusa kubusa ibyo kwa gushaka kubusa kubusa uzi na manager ushaka kubusa watsinzwe anta urabona ni rapo uzanye iyi lineup ushaka zeroze kazun creva iyi lineup bayisubizaho lineup iyi lineup anta yarazanye abaye yari guhitamo ni bari bakoresha mu myitozo ni bari gukoresha mu kibuga hita kuramo esenu ashyire mu ndi mu winga kuri point ya Kajyane ego kuri point ya Kajyande njewe anta kuri ibyo bintu njewe navugaga kubera ko mvuye kure yamushakaga nk'umukinnyi mu buryo buri tactique ari hanze wakinnye umuntu akaba yarabibonye njye numva kubikora no muri match returu bitaba ari byo rezo ritashaka yarayibonye niyo kubonera igitego hanze ubu none kujya atakina yaje yiwe yirekuye atari ukwiye kurijana ku ijana agakinisha umukinnyi ku ruhande w'umuwinga fulu iri danje igakinwa nande iriya elema iri danje babayibonye dore impamvu ubwo bafite rero nubuhe wibuke ngo SN ni rouge mugiye murimo kudefanda kereka muri kona makuma kubi depiare kudefanda kandi adefanda ndavuga ku makuru depiare tese naza kudefanda ariko Rayon Sports irimo kwatakwa iyo bageze muri donc Rayon Sports yambuwe baro irimo kwatakwa uyu muntu uri kuri point ntabwo yagera hano kwa rwatubyaye abatarahagera ese narahagera umuntu bita ruvumbu abari rege aho gukina ese natazi no gukina we ntabwo Rayon Sports yambuwe baro mu kibuga cya adversaire ese nari kuri point none siri ya kipe ni kina ni kora attack rapide ese narabageze kwa rwatubyaye kudefanda icyo nimo ndavuga ruvumbu ni rushe mujye mutakaje uwo muvuduko nta ufite Ojera ntaza kugufasha urirwanaho we munyewe umuntu bita mvuye kure twabonye agerageza kuza kudefanda ariko anyuze muri mediane umuntu bita Charles Bari niwe ntarabona kina ku ruhande ngo menye ngo ya defanda kanataka cyo nicyo icyarimo gusa ikintu bagomba kwitondera iri akipiri iri fora hano hatatu ni ku ruhande rw'iburyo ibumoso oya niko abaraho bakina impande zabo ziba ziteye ubwoba niyo mpamvu hakeneye umuntu uri buze kuba hafi ya fullbacks